Mwongeye kwirirwa, mbashimiye kuba muri kunyumva. Iyi ni Mr NH. Gukora subscribe ni nk'uko misanzwe, like yo ni nk'isi waba umpaye, comment yo ni nk'uko mu mugabane wose, share ni nk'igihugu. Noneho ndagusaba kubikora byose kuri ino video. Ndagushimiye kuba ubikoze. Umuntu agiye ahantu hari abantu benshi cyangwa se binjiye mu nzu ye adahari, bagatwara ibintu byose birimo, bagatwaramo na telefone. Muri ino video tugiye kugaruza ibintu byose byibwe dukoresheje phone bibye gusa. Turabigenza gute? Ubwo usitekereza ute se? Arajya kumurogesha, arayihamagara ibizane, arabigenza gute? Nagusaba kureba ino video yose kugira ngo usobanukirwe. Reka duhere utarayibwa, tugiye gukumira icyaha kitaraba. Nurangiza kureba ino video, ni ugufata phone yawe ukajya aho uhamagarira abantu cyangwa se wandikamo nimero ugiye guhamagara, warangiza ukandikamo *#06#, barahita bakwereka IMEI number ya phone yawe. Noneho uyandike ahantu. Noneho barayikwibye, jya nko muri cyber cafe cyangwa se ku yindi browser yose. Nurangiza ujye muri Google Map, wandikemo za namba, urahita ubona aho uwo muntu wibye phone yawe na bya bintu byose ahantu aherereye. Noneho uhita ujya gufata umujura. Ese ntabwo tubigaruje? Ikibazo cyangwa se igitekerezo wagira kuri ino video, watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri 0785148663, cyangwa se ukadusura kuri social media zacu, Mr ENH, kuri Instagram na Twitter, no kuri page yacu ya Facebook, Mr ENH. Nakwizera Elise, iyi ni Mr ENH. Murakoze kunyumva no gukora subscribe, ndabashimiye.